Murakoze cyane. Nitwa Dr Scientifique, nkaba nzwi ku izina rya Sibomana Jean Bosco. Akaba ari izina navuga ko naryo ryagize icyo rikora muri iki gihugu, kuko ndi perezida w'abavuzi gakondo, nkaba mpagarariye umuryango mugari w'urubuga rw'abavuzi gakondo mu Rwanda, nkaba nkora umuziki nyarwanda, ariko mfite n'izindi nshingano kuko nkora ibintu bigiye bitandukanye. Uyu munsi rero ndi kumwe n'ikinyamakuru bita impamba.com, akaba cyaje kunsura kugira ngo kimenye bimwe mu bikorwa nkora cyangwa kimenye gahunda mfite muri iyi minsi. Ndi mu bikorwa bigendanye no guhimba indirimbo zitandukanye, nkaba ndi umuhanzi nyine ubikora ubikunze, kuko mfite iyo mpano yo guhimba indirimbo. Ntangamo ubutumwa butandukanye bwo kubaka igihugu, harimo indirimbo nahimbye yitwa "Twahisemo Neza". Sinzi niba wenda abantu benshi harimo abatarayumvise, nabakubitiraho agapira kayo. Iravuga ngo "Njyewe nawe twahisemo neza kuba umusingi w'iterambere, imibereho myiza tuyiharanire, tuzamurane twese Banyarwanda, twiyubakire imijyi yacu, twita ku byo dukora, dusigasire ubukungu bw'igihugu cyacu, iterambere muri byose ritugereho." Ubwo rero imwe n'imwe ndirimbo nabashije gusohora ikurikirwa n'abantu benshi kuri YouTube, kandi n'uyu munsi iracyakinwa ku maradiyo no kuri televiziyo. Ni indirimbo nayo yabashije gutuma imenyekana hano muri iki gihugu. Ikindi, hari indi nanone naririmbye ivuga ku bwiza bw'u Rwanda, nayo yabashije kurebwa n'abantu benshi. Hari n'indi nanone mfite ivuga ku babyeyi, nayo iravuga ngo "Ibyishimo by'ababyeyi ni ukubyara bagaheka, yego mama we, babyeyi bacu turabakunda." Rero ndirimba mu makwe, ndirimbira abageni cyangwa mu bitaramo bitandukanye. Nkora ibitaramo by'umuziki nyarwanda mu mujyi wa Kigali cyangwa no mu ntara. Mfite n'amakorabo n'abandi bahanzi. Mu by'ukuri umuziki tuwukora tuwukunze, kandi akaba ari umuziki uri gutuma bimwe mu bikorwa byanjye nkora by'ubuvuzi gakondo nabyo bimenyekana, kuko nkora umwuga wo kuvura hano Nyabugogo, nkaba mpakoreye imyaka irenga 10, mvura abantu banywa itabi se, banywa inzoga, cyangwa abantu bafite ibibazo bya amibe, igifu. Akaba ari kampani yitwa African Culture Medicine, akaba ari njye muyobozi wayo. Nkaba rero mbimazemo igihe kinini, nkora umwuga wo kuvura. Mu by'ukuri mukomeze mukurikire ibihangano byanjye, kandi muzagenda mumbona umunsi ku munsi ko muzajya mubona ibihangano byanjye. Ndirimba nibanda ku butumwa bushobora kubaka igihugu cyangwa se ibyo kubaka umuryango muri rusange, kuko ni message ntanga ziba zirimo ubutumwa bwubaka, haba ku rukundo cyangwa se mu buzima busanzwe. Ngenda nigisha, kuko umuziki ni ukwigisha. Murakoze cyane rero kuba mwitabiriye kuza kundeba mukagirana ikiganiro nanjye. Ariko abakurikirana ino video dukoze, Abanyarwanda cyangwa muri rusange, nababwira ko mbakunda. Imana ibahe umugisha, ukomeze kunshyigikira. Ikindi, nomero zanjye nazibaha, ni 0782833532 9, cyangwa Tigo 0722 noneho 8235329. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha.